Wadayimoni we, ndagutegetse, va muri uwo musore mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ntabwo mutinya, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Wadayimoni we, ntacyo wabuzingo basiye ufite, mu izina rya Yesu Kristo. Mwazanye. Bite pasiteri? Pasiteri agiye. Pasiteri agiye. Bikura. Pasiteri, kiri ujyana. Pasiteri wamfashije. Wamfashije pasiteri. Uwiteka Imana yanjye, ukwiyeretse ndakwiyeretse, wewe umurimo ngiye gukora mbe hafi, amavuta yawe anyuzure, amen. Amadayimoni. Apo, mu izina rya Yesu, ingabo y'Uwiteka irakora. Mfite ubwoba. Mfite ubwoba. Mfite ubwoba. Mwana wanjye, akira aya mazi ni ay'ubugingo. Nko nko nko. Ubusarakiza. Wowe nko nko nko, nkwereke uhite ubwira ikibazo cyawe. Niko. Ko watinze kuza kumfata, siko watinze kuza. Uragushoboye kabisa. Tuza, tuza, tuza neza, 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 tugende, tugende, tugende. Wari watinze kuza kumfata nkawe. Wowe mugira ubwoba, Uwiteka Imana irakora. Imana iyo yakuvukiyemo ibintu byose birashoboka. Ahubwo se mbwira, uwo mwana ari kugenda gute, ari gufatwa gute? Uwo mwana ni umwana wo mu rugo, yafashwe n'amadayimoni. Yafashwe n'amadayimoni. Aba yakimufata mbona amaso aratukuye. Urimo satani. Buraje mu runyanya. Kwa jina la Yesu. Pasiteri, wumva kugize ubwoba ukuntu usohotse nirukanka hano, nawe Ujya urabibona. humura, Uwiteka Imana yakunumyeho, Uwiteka Imana yampaye imbaraga, Uwiteka Imana yampaye amavuta, jyaho amadayimoni ndayarwanya, tugende umwanya. Imana irakoze itumye mpura nawe, pasiteri. Ukuboko k'Uwiteka. Bagiye inama, niba mudashaka ko mupfa mundekure, mwandekuye mwanzegera mwe mudapfa. Izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, turi kurura umwana, umwana, zamuka, zamuka mu izina rya Yesu, izina rya Yesu. Mwereke ikiganza cy'Uwiteka, mwereke amavuta y'Uwiteka agena amadayimoni. Nari nje kwitabaje nzi. Ndayatwika mu izina rya Yesu. Kicyate. Mana uwomeze n'imbaraga. Oh, Jesus! Oh, Jesus! Oh, Jesus! Oh, Jesus! Oh, Jesus! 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 Mu izina rya Yesu! Izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu! Izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu Kristo! Wa dayimoni we, ndi kukubona! Oh, Jesus! Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu! Mu izina rya Yesu! Mu izina rya Yesu! Hey! Kaze tuhangane, kaze tuhangane, nakubonye wa dayimoni we. Uwiteka Imana ari kuvugira muri jyewe, kaze tuhangane we. Ubwo rero mbwira wa kagabo, ndabizi ntabwo uri umupasiteri, wowe uri umutubu. Reka nze nawe duhangane sha, baje umushwana gusa. Pu, mu izina rya Yesu, wa mudayimoni we, jyewe unzi hehe, unzi hehe, unzi hehe? Jyewe Uwiteka Imana yavugiyemo, aya ni amavuta y'Uwiteka ndimo, reka nze ngutwike ubwo uva muri uwo mwana, uva muri uwo mwana. Pu, mu izina rya Yesu Kristo, ndagutwikisha amaraso ya Yesu Kristo, ndagutwikisha umuriro wa Yesu Kristo, ndagutwikisha ukuboko kwa Yesu Kristo. Ni kimenyime si uri uwo mukobwa, ndakuzi sha, uvuka mu bana batanu iwanyu. Mama yangu. Ibyo si ubimenya gute ko mvuka mu bana batanu? Kabaye. Erega ndakuzi, maze igihe kinini nkushaka sha, ndabizi ko nta n'umukunzi ugira. Aho ngaho urireze, njye mfite umukunzi kandi arankunda cyane. Reka ye. Wa dayimoni we, uri gushaka kunyabya kugira ngo urebe amarangamutima yanjye, ariko ntabwo ndi buyakwereke n'amacanege yanjye. Ngwino tuze tuvugane. Reka mbwire satani. Reka mbwire nuza. Uriya mudayimoni nkamubwira ibyo n'inusa yanjye. Reka. Nta kintu mwamubwiye kuri njyewe. Rwose ntabwo uri umutubuzi ubwo ngubwo. Ntabwo ndi umutubuzi. Uriya mudayimoni yamenye gute se? Ese yakumenye gute ko hanyura abana? Umudayimoni arakomeye. Ibaze umudayimoni umenye ko mvuka mu bana batanu, akamenya izina ryanjye. Uriya mudayimoni nta kintu mwamubwiye kuri njyewe. Ese nkawe nk'umupasiteri umaze iki? Mana yanjye! Imbaraga ziragushira. Sawa, twagiye. Uriya mudayimoni yinjiye gute kumura muri mwana? Pasiteri, reka nkubwire, uyu mwana twamutumye umugati mu gitondo, ageze ngo hara ku muhanda, ikanzu irahita imwiyambikamo, arirukanka, gatangira kuvugishwa. Guhera ubwo ngubwo kiriya bintu byaje ngo biramutigisa, biramutigisa, agaruka ari kurira, cyakora tubona amaso aratukuye. Ubu mwana Ntabwo muzabicavuye. Ntabwo tuzaba cyavuye ngo cyaturutse mu kirere kiramwiyambika. Ubwo bivuze ko uriya muzimu ari muri akanzu. Tugiye gushaka uburyo tumukuramo iriya kanzu, uriya mudayimoni tumuvanemo, tuhite tuyitwikira akanzu. Ubwo pasiteri urayimwivaniramo. Mwana, Ntabwo ndabizi igihe uhomeze muri ibi bihe, umfashe umpe imbaraga zo kurwana. Ako ntabwo wiyizeye. Tugende. Mwava mu ndekura. Uteka Imana yacu. Arimo bituza. Mumwihorere, mumurekure, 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 mumurekure. Wadayimoni we, niba uzi Yesu Kirisito, Yesu Kirisito wapfiriye ku musaraba, uribuka igihe Yesu Kirisito bamwambaga ku musaraba? Uribuka icumu bamuteye rya nyuma bashaka kumenya ko yapfuye? Dore ni iri icumu bamushoboye mu rubavu. Hano kuri iri cumu hariho amaraso ya Yesu Kirisito. Ngiye kugutwikisha amaraso ya Yesu Kirisito. Fire! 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 Vamo! Muvemo! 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 Yesu Kirisito! Muvemo! Muvemo! Simutwika! Ndagutwika ahubwo! Simutwika! Ahubwo ndagutwika! Ndagutwika! Izina rya Yesu Kirisito! Muvemo! Muvemo mu izina rya Yesu Kirisito! Izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kirisito! Mu izina rya Yesu Kristo. Muvemo! Muvemo! Uwiteka Imana yanjye, ndagushimye kuko y'abadayimoni muri uyu mwana. Amen, amen. Bajya, haguruka, haguruka. Uwiteka yakurinze, ubu ngubu uratekana. Haguruka. Before you know that. Nimukure n'ikanzu. Uwiteka Imana arakora, arakize, arakize. Nimukure muri urwo rukanzu mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito, mukure muri urwo rukanzu. Haleluya! Iki ni ikiganza cy'Uwiteka kiramukijije. Amen, amen, amen. Uwiteka Imana yanjye, urakoze kumpaye amavuta nkaba nirukanye abadayimoni muri uyu mwana. Mana, icyubahiro ni icyawe. Reka nari mbese Imana wambukisha Abisirayeli inyanja Itukura, ntabwo wari kubimpa imbaraga zo gukuramo abadayimoni uriya mwana. Urwo rukanzu rushira hariya, ndaje turutwike mu izina rya Yesu Kirisito. Basi kajya kuyitwika, nzane isaha tugitwike buri wese. Tutazagaruka, tutazagaruka. Gitwike. Amen, pastor. Wanjye ukuboko kw'umutekano wanjye. Urakubonye? Cyane, ndakubonye. Rero njyewe bari banyitabaje bano bavandimwe, numvaga uno mwana ari gutera induru cyane, ndaza ndamureba aha ngaha, nsanga nyine amazima yamufashe. Noneho aka kanya njyewe ngubu ngiye mu kazi. Nta kibazo. Mu kazi rwose. Uwiteka Imana akurinde. Yego, pastor. Nanjye reka nsigare. Amen, amen. Nkura abadayimoni muri uru rugo bose, mbatwike Amen. mu izina rya Yesu. Bavandimwe rero, ibyo mbababwira, mujye mwitabaza Uwiteka Imana. Uwiteka Imana arakora, Uwiteka Imana afite ukuboko. Buriya Imana ahantu hose wayishakiye urayibona, ibibazo byose waba urimo Imana ibihari ku bwawe. Amen. Reka uriya muvandimwe azane cya gikanzu tugitwike. Oh my God. Wadayimoni, ndagutegetse, va muri uwo musore mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ntabwo mutinya, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Wadayimoni, ntacyo waruzingo ufite, mu izina rya Yesu Kirisito wapfanye. Genda ujye ukubise ikintu. Bite pasiteri? Pasiteri agiye. Pasiteri agiye. Mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito. Mwene, ndagusabye, idayimoni dutwikira ivanga, nidutwikira ivanga, nidutwikira ivanga. Ndakurukanye abadayimoni. Genda kwibuka. Wa musore we! Pasiteri, kore kugenda. Ye! Ndikura. Pasiteri, kiri kunjyana. Pasiteri, wamfashije. Wamfashije, pasiteri. Oh. Mfashe. এইবারে তোকে। Mu izina rya ndakwica, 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 ndakwica n'uri hose, ndakwica, ndakwica. Bite, Pastor Runo, amakuru yawe? Ndagutwicisha amaraso ya Yesu Kristo, ndagutwicisha umuriro wa Yesu Kristo, ndagutwicisha ukuboko kwa Yesu Kristo. N'abadayimoni ndategetse muvemo, muvemo, ndategetse muvemo. Ntabwo ndi bumuvemo. Nanjye ndategetse mu izina rya Yesu, muvemo. Reka muvemo, umugemo. Oya, mugumemo. Ubwo yafashe umwanzuro, reka muvamo, umugemo. Oya, mugumemo. Igihe cyakurenganye, nafashe umwanzuro. This evening you will die. Kikyate. Mama yangu. Yaha. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.